Basumba na Kagari ko mu murenge wa Bigogwe kabarurwamo umubare munini w'abana bari mu mirire mibi n'igwingira. Gusa ababyeyi bahamya ko iki kigo mbonezamikurire kizwi nka ECD Center bubakiwe iwabo kije ari igisubizo. Abana bo muri kano Kagari ka Basumba nta mikorere myiza bari bafite, twanabajanaga no kubipima bagajya mu mutuku, mbese ugasanga nyine abana bacu barasigaye inyuma, ahubwo twibaza ukuntu bizagenda bikatuyobera. None buno twabonye igisubizo, twabonye urugo mbonezamikurire, abana bacu ntibazongera ntibazongera gufatwa nabi, kwa kundi birigwaga bari kwirukanka mu mihanda, ubu ntibikibaho pe. Akagari kacu ka Basumba kari karadindiye kuko kari gafite abana, mbese sinagira ukuntu nabavuga, wabonaga ari babandi hari binyuma y'igihugu. Ko umuntu yabivuga urugo mbonezamikurire ni igisubizo kisa nk'icyavuye mu ijuru, ko no kuvuga ngo umwana wese uzanyura muri urugo mbonezamikurire azasobanuka, azabaruta undi mwana utarahageze. Icyo kigo mbonezamikurire cy'Abasumba gifite ubushobozi bwo kwakira abana basaga 150. Kigizwe n'inyubako zitandukanye zirimo aho abana bigira, hashyizwemo ibikoresho bifasha gukangura ubwonko, aho abana baruhukira, sare itangirwamo amahugurwa ku babyeyi ndetse n'igikoni n'ubwiherero. Kikaba cyaruzuye gitwaye asaga miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni ECD yubatswe ku bufatanye bw'umuryango udaharanira inyungu wita ku bana uzwi nka Reach the Children Rwanda, ubitewemo inkunga n'igihugu cya Korea. Umuyobozi w'uwo muryango Benjamin Musohoke avuga ko bakomeje intego yo kubaka ibigo mbonezamikurire mu rwego rwo guhashya imirire mibi. Ubushakashatsi rero twakoze twasanze ko mu bintu byihutirwa tugomba gushyiramo amarerero twita home base, dushyiramo na community based, ariko kugira ngo bitworohere gucoordinatinga izo interventions zose byabaye ngombwa ko dushyiramo irerero. Iri rikaba ari irerero rya mbere dushize hano, twashoboye kubaka ku bufatanye n'abakoreya Child Fund Korea, dushaka kurandura imirire mibi duhereye mu guhindura imyumvire y'umubyeyi. Umuyobozi ushinzwe uburere buboneye mu kigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA Emmanuel Munyemeta avuga ko biyemeje kongera ingo mbonezamikurire aho zitaragera mu gihugu. Kugeza uyu munsi ingo mbonezamikurire y'abana bato mu rwego rw'igihugu zihagaze ku 31 n'ingo 170, zirimo abana barenga 900. Ntago zihagije koko nk'uko bivuga. Ubundi kuri leta y'u Rwanda twihaye umuhigo mu gihugu hose yuko twagombye kuba dufite ingo byibure 3 muri buri mudugudu. Ubwo nuvuga ngo turamutse tugize ingo 3, ingo mbonezamikurire 3 ku mudugudu, twatumaze gusingira hafi 44 by'izo ngo. Bivuga ko tugifite urugendo rwo kuzishinga. Urugendo ruracyahari mu bufatanye bw'inzego zitandukanye n'abafatanyabikorwa ba leta. Twese dukwiye kubishyira imbaraga kandi ngombwa ko tubishyira imbaraga. Imirire mibi n'igwingira ry'abana mu karere ka Nyabihu bigeze ku gipimo cya 47%. Mu karere ka Nyabihu hamaze kubakwa ingo mbonezamikurire saga 1,190. Robert Byiringiro, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyabihu.